Kanka nakuvuga ngo oya rata sindakura, nuko rero uzaguma muri nuko tanga nomero wa kintu, tanga nomero. Okay, nimero. Mukunzi wanje ukuri kuranezeza, ni wowe bwangu kuririmbira he darare mwiza, nusakwirima hasi ibyo birandeba. Darare mwiza mukunzi wanje ukuri kuranezeza. Ikura wa murara rume we yaragusengeye ati nyarudindiri ni Saviye yirukanye umuzimu rero ngo uko utajyaga ngo reka ngo imyaka 40 yari ishize rwose nta kintu na kimwe ujya wibwira. Oya ndi muzima, ndi muzima hanze noneho. Bivuga ngo Imana yaratwikuruye. Inyungu nyinize kubashyira hanze biyoberanyaga mu rusengero, ugambanira mugenzi wawe. Njyewe se niba nsakaga kungambana mu biterane nani kansanga ikambwa ati mwana wanjye sinsaka kugira inshuti n'umuhanzi wo mu ADEPR kuko wagiye kuzatsa kuri wa muhanzi witwa ngo ni inshuti yawe. Usohowe gute kugira ngo usohoke muri ADEPR? Imana ari ifite undi muhamagaro yansizemo. Umunsi mu ADEPR wabyina wiceka hasi kuriya niba gutuntumure mu rusengero. Kandi baragutumiraga. Mu ADEPR? Asa n'imiririmbo yanjye nanayihuriye n'iby'ababanza bo mu ADEPR. Njye nabonye yarasubiye inyuma. Ntago bikiri nka kwa kundi. Mbere wamukoraga agahita aguruka. Mbere nyine yasubiye inyuma. Yarananutse se? Oya, yazanye n'inda. Ikintu wabonye yasubiye inyuma. Ikintu nabonye yasubiyeho inyuma mbere nyine yarakundwaga kubera icyo utagikundwa nicyo cyazanye. Igikundiro cyaragiye. Nicyo wankundiye nyine. Nicyo wankundiye. Ipantaro ahantu bayigana. Wayikura he? Ni y'abanyeshuri ipantaro. Wayikura ko iyo turutse i Burayi. Ni muri Asiya hose. Mu myenda ishaje. Waricutse nicyo wankundiye. Biri gutuma sinari kuba agasore keza gato gato. None se bagusengeraga kwa ntuze bagukora aho hasi bagusengera kuki? Ni abazimu be bamuteye nawe. Yavuze yuko ngo ari abazimu ngo utajya ngo katajya kabyuka. Yagiraga ngo yibone amavi yuze. Nigeze no kugira ngo ujye kubyina ahantu nangahe? Mu bukwe ho atamaye 50,000 kandi ari hano hafi mu mujyi wa Kigali sinajyayo. Kuko ntago muri iki gihe ntago bikiri kuryagaguza ahantu mu bukwe. Jewe icyo nasoza abadisipo nibongere banyibuke. Se ufite inzara Nyarudindi? Yo mu magufwa. Yo mu magufwa. Ufite yo mu magufwa? Yo mu magufwa yayindi wumva ngo ni yo mu magufwa. Njye mvugisha ukuri. Aho ari hose Imana imuhe umugisha kandi ikomeze kubarinda amajya n'amaza dore ibihe biragoye. Yego. Imana ibiteho kandi nyine bagera uko babigenza to. Murakoze. Kandi namwe ndabashimiye ko mweme anezeza umutima afitiye byinshi mu kiganza cyiwe harimo ibyiza gusa binezeza umutima. Haleluya. Funga isengero. Njyewe kuba barazifunze wenda ku giti cyanjye byaranshimishije. Impamvu byanshimishije mu nzu y'Imana hari harinjiyemo ikintu cy'inzangano, amacakubiri, kurebanaho, gusuzugurana, gupingana. Ariko ubu ngubu umuntu wabikoraga nabi ubu nibwo agiye kumenya agaciro ko gusenga. N'umuntu ubikoraga neza agiye kumenya agaciro ko gusenga. Wenda njyewe ku rwanjye ruhande njyewe byanzaniye amahirwe yo kwiyunga n'abantu, numva urukundo rugarutse muri njyewe. Numva nongeye nyine gukora ibintu mbishaka. Nyine byaranshimishije. Kuba Imana igiye gutanga urukundo hagati y'abantu. Ubwo abazavamo kuko yakundaga kuvuga ko ije gukubura ndetse no gusohora kandi ibyo yarabikoze. Ubwo aho bazafungura bazinjiramo bazahari abanyamahirwe. Ndagusuje kandi nongeye kugushimira wowe wakoze subscribe kandi ubana natwe mu biganiro byacu binyura kuri Karosi TV. Mwababonye ibyamamare, ni ibyamamare bya Kigali, ni ibyamamare bya Kristo, ni ibyamamare kandi bifite icyo bita power, fire. Reka twakire wo bita Nyarudindiri, akaba umwami afande. Afande Nyarudindiri, musaza Roza Muhanda. Musaza wa Roza. Dusengimana Jean Baptista. Dusengimana Jean Baptista. Kuri YouTube wandika afande Nyarudindiri musaza Roza Muhanda. Akaba ari Nyaruda Kibirando. Nyagupapana. Muzehe. Wamubonye rero uyu niwe Nyarudindiri wikora bikeme. Afande Nyarudindiri musaza Roza Muhanda. Afande Nyarudindiri ko bita saruti nagutereye saruti ngowa. Mukamubona rero uyu niwe umwami w'abasirikare, akunda kugendana icyo bita amapeta. Ariko rira peta wari kuye Nyarudindiri. Imana yabimpaye. Imana yariguhaye. N'ubu Imana yambwiye ko bitarangiriye hariya. Agiye kuguha n'irindi. Cyane igenda inzamura. Nta musirikare mwahuye noneho urinda igihugu se mwahuye noneho cyangwa umupolisi? Duhura tunakanaganira n'abapolisi. Akambwa ati Nyarudindi iyo utambaye iriya myenda y'amanyenyeri ntabwo twishima. Ntabwo bishima. Kwishima ari uko ubyambaye biriya ni ibyawe nawe uzakwigana. Bakaba bari kumwe n'icyamamare cy'umukobwa umwe waciye ibintu muri Kristo Yesu weya. Mwamubonye rero uyu mukobwa niba kera umuririmbyi yaririmbye aravuga ararenze. Reka tumwakire, yitwa amazina ye reka yabibwirire. Okay. Aho se ko ufite isoni? Nuko nayo maze igihe kinini nagera kuri kamera. Nanone bongeye basubira inyuma. Oya ntabwo nongera. Okay, amazina nitwa Imana Renata ni yayandi, ndacyari umukobwa ushima Imana. Nishimiye kongera kugaruka kuri Karosi TV. Kuri Karosi TV akaba ari icyamamare cyaririmbanye na Nyarudindiri indirimbo bita Kugasima haduteraga agahinda. Twarahaganiriye. Mukuramo. Ubu ndimo gukweramo. Abarimo gutweramo. Oya Nyarudindiri. Unsaba urukundo sinaruguha. Ewe we. Kugasima. Njyewe Imana iza amafyatsi y'umuzungu. Kugasima. Aho shigenda. Mwose kutavuga. Niko navuga. Mukacajya mu rusengero. Akubonye. Kuririmba rero twarebana kuririmba akabarabiretse agasaka nanjye mpita mwima amaso kugira ngo atice indirimbo. Kugira ngo ati aha tubwire rero icyamamare ye yafashijwe kuko yakubonye. Nkubwire rero Nyarudindiri agashya utaruzi yahoraga nesha umutwe agahamamagara tese wangaruye Nyarudindiri ko mukumbuye. Nawe ngo yarankumbuye. Yari yarasaze. Ariko Nyarudindi kuki abakobwa bose bagukunda? Barasarasa barajya he? Yewe. Manza bariyahura hano hepfo muri ruhurura, ira ruhurura ni nahari. Koko ushobora kwiyahura kubera urukundo rwa Nyarudindiri? Cyangwa mukajya mu nkunda amahoro. Jya wegereza mikoro abantu bakumve. Oya nje ntago nakwiyahura kubera Nyarudindiri. Aho namutereta. Ntago tereta paka wemeye. Nyarudindiri ngo yagutereta mwana. Paka wemeye. Ni umukerese wo kujya waba uri kuma. Ni urukundo rwanjye. Ubuze abantu bandwanira. Wakugabanca kuko bameze. Ubwanwa butogosha. Ndetse birakura nicyo wankundiye. Akaba rero abari bo bajya bahura bakaduha icyo bita show. Subiramo ngo show. Show. Aya ndavuga nawe. Show. Show. Tubaha show. Tubaha show. Bo akaba yitwa Renata Uwimana. Uvuka kwande? Mvuka kwa Karumuna. Karumuna Charles. Karumuna Charles. Yego. Se ni Karumuna ya Bugesera cyangwa ni ya Karori cha oya ndabyishe. Karumuna Charles niko yitwa. Yego. Aho gera narinzi ko yitwa Karori Charles. Yego. Kujya amenye izina rye nyine narimenye ngiye gushaka irangamuntu. Yego. Ubwo se ntago irangamuntu ya amazina washyizeho niyo? Iyi niyo. Amazina ariho niyo n'uw'Imana ryonyine. Ahubwo umuntu ushaka kwiyaminiya agashyiraho irindi ntiyigaragaza. Ubwo bivuga ngo ukeneye umuntu uzakaryuzuza. Akuzuza izina kuko ngira izina rimwe uw'Imana gusa. Renata ntago riri kwiranga muntu. Ubwo ba Eric, ba Pacifique nibagire. Uzikavuze Pasi undi utwara igare se? Atwara imizigo. Pasi aho uri ndagusa reka muhamagare. Aya perezida ntago ari we mvuze. Reka muhamagare we, reka mbwire Pasi n'ibintu byaciyemo. Yesu we perezida ntago ari we mvuze. Iki se? Oya. Reka ndebe igare arimara. Siko naryo nkigira. Yewe Pasi Pacifi. Aza afite. Uri seriye? Oya wa. Arimo arabeshya. Yanje no kuri. Arayifata. Bazanyoborere hano. Uburiri. Bazanyoborere mu kwa perezida. Akamukuye amaze. Icyo wankundiye. Dose ngo. Umuntu bita Pasi cyamamare. Inguma. Uraho. Muraho neza, muraho Pasi. Kuki usigaye utera abantu kurwarira muri umwana? Nyarodende navuze. Hari umuntu uvuze ngo umuntu witwa Pasi arakenewe ngo amwuzurize izina. Yesu we. Ngo arakenewe? Ngo umwuzurize izina. Ndabizi se. None se ubu ngubu ntabwo mbizi. Shobora nze mukubwire reka nze nguhamagare pe ubundi nkubwire icyamamare. Uranzi ko nzi kuyakurura. Amakuru yo kuba uyafite. Njye mba nyafite. Mwamwumvise yitwa Pacifique ni wavuze wa kabiri akitwa Eric. Ariko mwana reka nawe muhamagare. Oya mbabari. Eri. Okay twagiye. Ariko Pacifique. Okay. N'abandi. Amwe na Fande Nyarudindiri. Aya we. Na Fande Nyaruda. Nyarudindiri wabita musaza Afande Nyarudindiri musaza Roza Muhanga. Okay. Nde ntabwo ndimo ariko. Mwababonye rero ibi ni ibyamamare bibiri kandi bikunda Imana, ntabwo ari abisi gusa ahubwo babitse no byasezeranijwe. None se Nyarudindi we ntabwo wari ukumbuye icyo cyamamare kazi cyawe? Wakubwa cyaje mu rusengero iyo yatwawe. Naho wowe se? Umubonye mbega nk'ukuntu wahise umubona. Naramurabaga guhita amaso kuri bakaba barabihagaritse agaseka. Iterano rirangiye byagenze gute Nyarudindi? Nahise nca nigendera sinigeze no kumukigera. Ariko urabona ko noneho yaje yambaye neza. Naribi rwose azakomeze yambara umuco wa kera ni uyu nguyu. Bo twongere rero twakire uno mukobwa, umukobwa ubahagarariye bose utajya utinya kuvuga ukuri twamubajije. None se mukobwa wacu kuteretse kuri kamera za Karos TV umeze ute nyine? Nari maze iminsi mu bintu byinshi bigiye bitandukanye nari narabuze akanya. Bivuga ngo wari uri kuzerera? Oya ntabwo nari ndi kuzerera. Nari mugiye mu bintu byo gusenga, ibintu bye bitandukanye nyine mu buzima bibaho. Wasengeraga se ku isengero bazihagaritse? Ako bazahagarika bahagarika n'ururi ku mutima wawe. Niwe bigumemo neza gusa. Reka mbaze uwo mukobwa nambwira aho yasengeraga. Nyine sitarafungwa twajyaga mu materaniro gusenga bijye bitandukanye nyine. Hanyuma zifunzwe. Zifungiwe n'ubundi turasenga. Murasenga. Kuko urusengero ruri muri njyewe. Urarugendana. Ngendana narwo. Harimo n'ituro ry'ishimwe. Ituro ry'ishimwe. Amashimwe twohereza kuri konti. Yande? Ya pasiteri. Pasiteri nde? Benoni. Dufite kode. Ushaka umwemere ni umushumba uyu nguyu. Ni umushumba. Kuko igihe kirageze. Twohereza kuri kode ya kangahe? Bwira abantu kode bajye batura. Oya. Yivuge. Ntayo uzi. Ntago nyizi mu mutwe. Bivuga ngo rero niba utazi kode ubwo ntunatura. Ntura gake nyine. Bamba barengeye kongera njye ntura. Okay, noneho muri ako kanya mpita mbona uwo bita Nyarudindiri yafashijwe kubera icyamamare cy'umukobwa ari kureba neza niba agiye guhindura ya nshinga yiwe yavuze ko azashaka umuzungu. Reka twumve ijambo rya Nyarudindiri. Ntabwo nayihindura. Ubu tuba tuganira kuko abakobwa baranyemera. Ubushize waranaje mu rusengero bango ntihagire ugukunda. None se uyu wandebaga cyane kandi ngo arimo kuririmba. Nuko nyine. Baranyemera ariko sinavuga ngo kwa banyemera ndafata afashe ndakubitaguriza hirya no hino, agendera ku kintu kimwe gusa cy'umuzungu. Ariko ntabwo byababuza ko bagukunda, ariko we wirinda kutwagwa nabo kuko bakugusha. Mu gatuza akaba yambaye iyo bita MTN tutamamarije kubera nta kazi baduhaye, ariko ako gapira se bimeze bite? Nawe usigaye warabonye akazi ko kwamamaza? Ndagakunda aka gapira. Ni MTN yahunzaniye rwose ibiro biko bya Nyarutarama. Narawo basabye bohereza umumotari ba nomero zanjye baramamaga ati ngo bagira ngo ujye mwamamariza natwe baduha akazi kuri Karosi TV turahari ngo twambe cyane rwose bari hafi kunshakira indi nanone kuko babona uri kugenda ubamamariza nibwo bicara hamwe rero bakagutegurira igihembo bakabona ko wakomeze gukora uwo murimo. Mbega ugeze hose uramamaza? Nta kibazo. Ngama yo kwamamaza rero kuko ndakwamamarije. Ndi njyewe se? Oya. Ngere mahirwe ngere mu rugo njya gacera ahubwo. Yego. Bo duhita tubona umukobwa turuka kwa Karumuna, ariko ngo yari i Kigali ngo abashakana gakuru. Na gakuru. Kuko wavuze ko izina rituzuye. Nyine izina ryanjye niryo rituzuye. Ntago ryuzuye. Wumva habura iki? Haburaho irindi zina. Irindi. Cyitwa ubwo bivuga ngo hakenewe buri wese ufite izina rye agomba kuza. Nawe ufite rimwe. Aya nubwo yafite abiri. Urumva witeguye gushaka? Urabona nakuze. Ngo akwije imyaka yo gushaka. Imyaka yo gushaka ndayifite. Nani nzago umufiance mwiza cyane. Njyewe se nanjye uzamunkwiriye nawe zagukwiriye. Urashaje Nyarudindi, urashaje. Oya njye ndi kuba agasore keza gato gato. Kuva 2022 uvuga ngo yaba nshaje ntago cyagiye mu rusengero wari kundeba kandi ukuririmba ngo useke. Njyewe icyansekeje nuko wari uri kubyina wituragura hasi. Nicyo wankundiye rero. Ntago nagukunda. Ubwo se waba utankunze tukicarana gutya. Perezida agashya yazanye. Afite inda yazanye nyakubahwa. Afite inda nyine, inda yaraje. Nshaka kugira akada keza gato gato. Nje ndashaka. Ikindi asigaye koga dore intoki ya. Ndi tureba se. Murankunda. Nuko murabibona neza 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 Nyarudindiri iyahuye. Gusa naricari wanjye. Ngira wapanga ukwezi kwageze nimumereze. Nyarudindi nyuma yo kuribwa amafaranga urimo uraryita. Cyahese. Nukubona imana umudiyasipora waracyakwitaho. Oya abadiyasipora bariborotse. Nukuri. Bose uri kurya ute Nyarudindi? Kereka nk'umunyamakuru. Ariko uri gukoma mu mashyi nk'umuntu wagize isoni. Oya nanezerewe. Twe duherukana kera. Nkumbuye. Ntabwo ari wowe gusa. Wumva nakorara abacuzi. Uramuhobera. Oya uramureba ukamusekera bikerekana ko wari umwishimiye. Nyarudindiri ati jyewe ubwanjye naje nakumbuye uwo bita Renata icyamamare. Renata, Karame. Umaze kubona Nyarudindiri wumvise iki? Numvise nishimye pe, hari haciyemo igihe kinini ntamubona. Nari mukumbuye si uburyarya, si no kubera. Ngo ndagukunda si ibanga, niko byari bimeze. Oya nayimukumbuye simukundaga. Gukumbura no kumukunda biratandukanye. None se ariko warambwiye ngo urenda kurwaramo. Mugutumirire ngo urenda kurwaramo. Simubesheye. Njye sinjya mbeshye. Ye ngo amuri igiye kukwica. Abana ba 17 pereze. Se urengeje ngari n'imyaka 2 urengejeho. Cyane. Nayo da. Nyarudindi bari kunsebya rata turaburubana. Ahubwo wowe bwo ntago kiri muri RIB nako muri ntuzi. Ntabwo tuzabura abadusebya nibwo tuba turi kubyinjiramo neza ahubwo. Niba ari kugusebya. Nyarudindi ngo mazimana uzanye inzobe yawe tukavanga n'igikara cyawe byaba ari byiza. Njyewe se ndi igikara? Oya. Ufashe iyo nzobe ukayivanga n'igikara cyawe byaba ari byiza. Reka. Ntabwo ndi igikara, ndi inzobe. Ndi inzobe yaka we. Koko se. Noneho birangije tubona Renata isoni zamwishe. Rena ni iki kintu gituma ufite isoni? Ese ko mbere yavugaga byagenze bite? Byagenze gute Rena? Naje kwisuzuma nsanga rwose ndi umusazi. Ndabantereka basingiye. Ugasara ariko ugasarira mu Mana. Hari ukubwe ngo usare wirukanke. Okay, ngareka dusarane. Dusarane rero. Nasaze nawe haguruka usare. Unasaze se njyenyine. Ongera usare. Ngaho sara. Ugasima tuteraga agahinda. Ngaho ugasima. Ngaho nawe sara ugasima. Ugasima haduteraga agahinda. Yego agahinda. None turabona nye ugasima ngaho twambwe ngo nisare nawe usara. Turi gusara. Wagira amaye gusaza nkanjye ngaho dusara. Kugasima haduteraga agahinda, navuye wacu ngeze inaha ngo ndiniga, ikizere cyanjye kigenda kiyoyoka. Kugasima none ubonye afande Nyarudindiri kugasima, ariko afande Nyarudindiri ntiyakwemera, ariko afite isezerano rya fiancé w'umuzungu. Ngaho kurikiraho. Namucanze. Nuko murababona rero Renata aranyuzwe. Ntunyuzwe se? Yarandirimbiye. Nawe kamuhe rero. Muhe nk'akantu wamuha basi. Akantu wumva kamufasha nk'umuntu wari umukumbuye. Niyo kaba ku isegonda rimwe ntacyo nk'abiri ntacyo. Kimana se cyangwa ako ushaka, ako wumva watura umuntu wari ukumbuye. Yego. Akisi. Ako ushaka. Akisi. Akimana. Aho yakushaka. Impano y'umuntu ni wowe uyitegura, si uyigusaba. Harubwo njya mfukama nkatakira umwami wanjye, Yesu ubundi uzaza ryari ku isi itugerageza, tuba tubabaye mu ntambara z'urudaca, ibinaniza abagenzi by'isuka amanywa nijoro. Amfitiye byinshi mu kiganza cyiwe harimo ibyiza gusa bineze iz'umutima. Afitiye byinshi mu kiganza cyiwe harimo ibyiza gusa anezeza umutima. Afitiye byinshi. Mu kiganza cyiwe harimo ibyiza gusa binezeza umutima. Haleluya. Mukaba mwababonye rero, dore ngabo abantu bajya baturemera amateka, ibintu byose bikagenda neza. Uyu bamwita Nyarudindiri wafande Nyamuko muzehe mukambwe utajya usaza ngo abure icyo bita fire fire fire. Nyarudindi wasogongereye he? Iki? Wasogongereye he? Nsogongere iki? Inzoga. Rakaraka. Ariko si insengero zafunzwe sinumva ngo badazinywa Nyarudindi. Umva bazatatse none abahanzi. Bahanzi bimeze nabi. Ngo bafunze insengero ngo za DP basengeramo. Nanjye navuze ati nibave ku murongo ninjiremo. Kodori urava mu murongo harinjira mundi. Uwabihimbye se nawe uvuye mu murongo nyine ubundi ngewe ngurimo noneho. Wewe wawinjiyemo. Yavuyemo nge nkwinjiyemo. Se we wabiririmbye se Sirasi? Ni Sirasi nzabahaye. Yavuye mu murongo nyine. Ubu ni ngewe urimo none. None rero twinjire tugeze mu kintu bita industry y'iki? Iyobokamana. Hose uriyo. Okay, noneho twinjire rero mu kintu bita insengero kuki bazifunze. Ndabaza no mukobwa ajya akunda gukurikirana amakuru akamenya impamvu. Ni iki kintu wabonye cyatumye bafunga insengero? Njyewe kuba barazifunze wenda ku giti cyanjye byaranshimishije. Impamvu byanshimishije, mu nzu y'Imana hari harinjiyemo ikintu cy'inzangano, amacakubiri, kurebanaho, gusuzugurana, gupingana. Ariko ubu ngubu umuntu wabikoraga nabi ubu nibwo agiye kumenya agaciro ko gusenga, n'umuntu ubikoraga neza agiye kumenya agaciro ko gusenga. Wenda njyewe ku rwanjye ruhande njyewe byanzaniye amahirwe yo kwiyunga n'abantu, numva urukundo rugarutse muri njyewe, numva nongeye nyine gukora ibintu mbishaka. Nyine byaranshimishije kuba Imana igiye gutanga urukundo hagati y'abantu. Ubwo abazavamo kuko yakundaga kuvuga ko ije gukubura ndetse no gusohora, kandi ibyo yarabikoze. Ubwo aho bazafungura bazinjiramo bazahari abanyamahirwe, n'abasohotse ubwo bakomeza akazi kabo. Yego. Ariko njyewe ku rwanjye ruhande ndakomeje ku murimo w'Imana, ntabwo nzijya ncika intege kuko nahaboneye amahirwe, naraharuhukiye. Mana numva ntuje, nsigaye nseka bikemera. Mana nyine imbere y'Imana hararuhura. None ko bamaze kuhafunga uzashyingirirwa he? Gushyingirwa? Gushyingirwa ntabwo ari ikibazo kuko mu gihugu cyose ntabwo insengero zose bazifunze. Umunsi zaramuka zifunze zose. Nzategereza. Nzategereza. Kuko irakanzu ndayirwaye. Urwaye irakanzu? Ndayirwaye irakanzu. Ko hari abasore bari gutanga iminsi ibiri bakayibaha, ntabwo wayemera? Aya ntabwo wapfa kwihuta, bisaba gusenga kubera ko ingo z'iki gihe bisaba gusenga. Ingo z'iki gihe bisaba imbaraga nyine zo kwihanganira ibyo uzabasha guhuramo muri urwo rugo. Nyarudindiri turi mu gikari yambwiye ngo numwemerera ari buze kuzaza kubere umwuzuro. Ibaze bibaye akabunda. Oya perezi oya. Nyarudindiri wapi kabisa. Ntabwo byavamo. Nyine kuki bitava mu Nyarudindiri? Ni iyihe mpamvu bitavamo? Oya wapi? Ntabwo byavamo, ni ubushuti nyine bwa kivandimwe, ntibyavamo nyine, ibyo ni ngombwa. Njye ku rwanjye ruhande impamvu ngiye bitavamo. Yego. Se ntajya nshiduka ari kubyina hanze. Reka nze mbereke. Reba bamushyireho intebe ebyiri kugira ngo tubashe kureshya. Ibaze noneho Mana yanjye. Ntabwo byavamo Nyarudindi. Njye se nakwemera. Njye ntabwo nakwemera. Ntabwo nakwemera. Ntabwo wamwemera. Ariko ngo rero ibikisha. Ntabwo nakwemera. Nyine ntabwo niyo mpamvu bizagutera gusaza ukagumirwa. Njye ntabwo nzasaza. Imyaka 40 n'ingahe? Ni 4. Ariko ubu ngubu ubu wagira ngo ndi kugenda ngera imyaka 17. Imana iri kugenda yimanura cyane rwose. Nuko birangije uwo bita Nyarudindira ati ngewe ntago nzasaza ntarabona umuzungu. Cyane ntabwo nzasaza. Wari waratangira kukwandikira se? Oya ntabwo biraza, ndacyari kusezerana. Iyo weretswe se basi uracyabona Imana icyemera umuzungu cyangwa iri kwemera ino? Ibihagazeho rwose byo ni ngombwa bizasohora. Bizasohora rwose. Bivuga ngo utegereje umuzungu cyane rwose. Umuzungu cyane rwose. Yaradinda umuzungu cyane rwose, mbihagazeho. Umuzungu nzagera mfite kwizera nko Aburahamu. Muzungu cyane rwose. None se ni umunyafilipini, ni umuhinde? Abazaturuka si mazi, nimba ari muri Amerika, nimba ari mu Bubiligi, nimba ari i Burayi, si mazi. Birangije Nyarudindira ati jye ubwanjye ntabwo ndamenya niba ari umuzungu uzaturuka mu Burayi cyangwa muri Amerika cyangwa se muri Aziya, ntabwo azahariho. Ariko bigeze ku mukobwa wacu yumva ngo yifuza umugabo umeze nka Nyarudindiri, ufite agakara nka Nyarudindiri. Nyarudindiri ndaza kumwibariza. Uravuga uti imyaka yanjye iruzuye, ariko urusengero bakaba bararufunze. None nyuma ya uvire kuri kamera umaze guteretwa n'abangana iki? Abanerese ni benshi, ariko nyine ntago byavuye. Bose baza bashaka iki? Umwe nuko nyine. Oya tubivuge. Hari igihe nyine umuntu umwe yaguhamagara akambwira ndifuza kukubona, ndifuza guhura nawe, ndifuza kuganira nawe, ariko nyine wakurikirana amakuru neza ugasanga nushaka kugukura mu by'Imana. Arashaka kuryama. Yeah. Akaza nyine akubwa amagambo tuhamagarane video call ibiki n'ibiki. Kandi nje ntago nabikora. Ntago abikora. Burimo nyine wica ubutumwa n'ubuhamya, niba barakubonye uvuga ubutumwa nahanura bakakubona video call wambaye ubusa buse byavamo. Ntago byavamo. Ya nuko rero ni isi yubatse. Ndafite abazimu rwose. Nyarudindi we nta muntu urasaba aka video call se ka? Oya ngewe bamamagara ngo bankunze. Singe wabakunze. Ahubwo ati ndabiyamye. Nkahita mbakupa rero. Ibikobwa binereta. Yego. N'abagore bapfakazi bateye ngo nanjye ndagushaka. None ugeze mu bapfakazi? Ngo nta mugabo nyigira wamaze. Akaba yumva yakwisazurira. Ahubwo babe maso, ahubwo badata abagabo babo. Abafite abagore bafite abagabo babatabata ngo bashaka Fande Nyarudindiri bamukura heza. Uwo bita Fande Nyarudindiri rero hari akantu naje gutekereza, kubera iki uri mugenda usubira ibusoraho kugira ngo usaze? Ni Imana yabimbwiye. Imana yarambwiye ati mwana wanjye nze kukugira umwana muto muto, ariko igihe ntikiragera. Ati nzakwicaza mu nzu yawe navuganye nawe, mwuhagire umubiri uce mbese uce mbese ubuceye neza, atari ibi ngibi by'ibikara amajoro aranareba ndondebera. Ariko waranakeye kabisa. Warakeye. Wowe uhata ibi uracukura. Wagira ngo ndarancukurira ibijumba. Cyawikorera ibishingwe. Nabyikoreraga kera. N'ubu urabyikorera. Bivuga ngo kwiborosa nicyo kibazo. Ugira uburoso? Ntabwo ugira. Naha byihore. Uziko ashaka kukuborosa? Oya ntabwo namwemerera. Zaboroswa n'umuzungu wanjye Imana izama. Bivuga ngo niwe utegereje. Se buriya nta kuntu ushaka gutegereza isezerano ntirihite riza. Rizaba rizatinda ariko rizasohora. Kandi se noneho uno munsi isengero bazifunze, uzaza uri muririmba widundagura mu rusengero bizagenda gute? Kandi n'ubu ngubu ndi muri kamera hari abamamaga bagiye kuntumira i Butare. I Butare? Ku itorero ry'abatisita. Kwa Batista? No mu kanya bari kumpamagara bampamagaye. Se nta kuntu wakwemvita uwo musheri wawe mukazajyana? Oya nimba ari njye bahamagaye, njye bahamagaye. None se aguherekeje hari icyo byaba bitwara? Ntabwo baba babiteguye, baba bateguye umwe. None se wima baramutse bamukwemvise, wenda bamwemvise bakamubwira ngo mujyane, ntabwo wajyayo? Namuherekeza. Wamuherekeza? Mugeze i Butare agahita akujyana muri hoteli? Oya uyu ntabwo yabishobora. Nyarudindiri yabishobora. Ntabwo yabishobora. Nyarudindi urumva ukuntu baguciye amazi. Ibyo ntabwo birimo. Nereta byarakunaniye. Ntabwo birimo. Njyewe mu nerete njyewe. Umwanya kwirirwa mbatereta uwo mwanya nawe narawurenze. Mwebwe ni mu nerete ni mutaneta mu bireke. Ubwo nakwangiye. Urabivuga urabizi. Abari kunyuka ukuntu bameze bangana. Zana telefone yawe turebe. Zana telefone yawe turebe. Bishoboka na nomero y'abakobwa njye ngira. Zana turebe niba harimo na nimero. Oya, wapi? Urimo duteza. Nabo kuducumuza gusa. Turabacumuza. Muncumuza nyine munyiruka ngo mwankunze. Jewe mfite umwanya wo kuwiruka nkutereta njyewe nereta wowe nibivamo ubu nibivuyemo cyangwa nibivemo. Ibyo ntago bindeba. Ese uri umunyeshuri? Uri umunyeshuri? Nico wankundiye nyine. Nico wankundiye. Ipantaro ahantu bayigana. Wayikura he? Ni y'abanyeshuri ipantaro. Wayikura ko iyo turutse Burayi. Ni muri Aziya hose. Mu myenda ishaje. Waricutse nico wankundiye. Biri gutuma sinari kuba agasore keza gato gato k'imyaka 17 noneho. Imana iri guha ubwiza, igikundiro, igitinyiro, ubudahangarwa n'inyenyeri. Ibyo byose nkubwiye wabikura hehe? Wenda wewe ufite igikundiro gusa. Wewe ufite igikundiro gusa. Wenda igikundiro wenda na. Oya. Oya, reka. Oya. Ufite igikundiro gusa. Ufite igikundiro cy'abandi biyo ngiyo natazi. Ariko nawe uramukunda. Oya. Ariko nawe ni uburyo bwa kivandimwe. Yabuze aho yifata intoki do. Ni uburyo bwa kivandimwe. Ngo mikrofone yifate intoki. Yifate cyangwa uyishire hasi ibyo se birandeba. Ibyo ntabwo bindeba. Ngo turangize rero duhita tubona ko Nyarudindiri yamaze gushima. Oya wapi? Uyu ni mushiki wanjye. Mushiki wawe. Wo kwande, wo kwa so wanyu, wo kwa sokuru. Byose birakureba. Nimba utabizi bigucanga. Ndi mushiki wawe nzaza kugusura. Oya, igihe nikiragera. Perezida bamitike tujye kumusura. So ahita ngo muhatike akamukajyana ukamwereka. Oya. Nibera mushiki wawe. Nibera mu kazu kangana n'urugi rwa toilette. Mushiki wawe ni nta cyari cyo mwapfa mwabase. Cyangwa nawe akantu ko gufunga isengero mwana. Byabindi bavuga ngo nawe asura bajyame byose ni ibiki? Akareka. Nese Nyarudindi aramutse ahageze hari icyo wakora? Aramutse agera ariko aza kwenda iki? Nyine ari nk'ibibaye. Bamamagara n'abandi ahubwo ati ndabiye. Nyine aramutse ari nk'ibibaye. Ibiki? Akabona arahaje. Wapi ni wapfa kuhamenya. Wandaza hanze. Warara hanze nyine. Wa wundi se ko wemeye ko murara n'iminsi 3. Uheze. Wa wundi. Uhe. Wa wundi wa. Uheze. Oya wapi na. Yarabivuze ubuhamya burimo. Wa wundi se igihe cy'imicaga bayisenya. Kikajya kinyegera nanjye kwegerayo baragiteye inda. Ntiyagushyuhije. Baragiteye inda. Nanjye nari ndi mu mazi abira ngo ndajya muri ibyo ra. Ndi hanze. Nyarudindi. Kikajya ku ntebe. Ibyo warabivugaga. Nawe mumbwiraga ariko ariko iyo akanuze kaguteraga akayaga waramupfumbataga. Oya. Yari imbwere iri kwiguru iri hanze ibyo by'ishuka biba bizi uri hanze. Reka no kuganza. Umvangirirweho. Murabimenyereye. Barashaka kukwereka. Mwerekwe. Bya bindi by'amarari yanyu. Aya ntabwo twerekwa n'irari. Si byo ugiye kumbwira se hari ibindi? Njyewe icyo nzi ni kimwe nuko wenda arabikubye. Oya ntabwo nkubye. Nyarudindi mu rukundo ukunda uwo muntu urabona bitazakugeza kure. Hariya nta ribi. Nyarudindi ndacyakumva. Aha ko wagiye se? Iyihe. Nyarudindi nagarutse. Ariko mbwira ngo muririmbire muri za ndirimbo zanjye. Indirimbo ni iyanjye ntabwo ari iyawe. Nyine ririmbira abantu. Wimbwira ngo umva ariko ririmbira abantu wabimbwiye. Ewe mukunzi wanjye wagiye ko nagushatse ngo nkukize ndakubura none uraje dore uri bwiza mukunzi wanjye ukuri kuranezeza. Ni wowe mbwego nguririmbire he dore uri bwiza nushakwirima hasi ibyo birandeba. Dore uri mwiza mukunzi wanjye ukuri kuranezeza. Bakuvuyemo ndagusengeye ni ukuri. Nyarudi shaka karirimbo ntabwo uragasohora muri studio. Oya ntabwo ndayisohora muri studio. Reka genda. Mbonye amafaranga nahita nyisohora ariko ntabwo urayisohora. Reka genda. Iracyanditse. Nuko nawe kari kundeba cyane ubwo nawe araje nawe. Buriya nawe yagukunze. Nuko mugiye guta abagabo banyu ngo mushaka fande nyadindi. Reba uyu ntiyamutaye. Aramutaye aragusanze kabisa. Dore twicaranye. Cyakora wari waravuze ko uzashaka umuzungu none muricaranye. Aza nshaka da. Kandi njye namushaka. N'umuzungu mwana. Urabona atajya gusa n'umuzungu. Ibyo ntabwo bindeba nashaka se nk'umuzungu cyangwa adasa nawe. Nuko afite amasoni. Mfite isoni. Ushaka ngukorere iki? Ese ndagushenge abadayimoni bahise bakuvamo nyine bavuyemo bagiye. Ingo nyine. Nyarudinde. Nuko tujye wenda ari akantu mise ntekereza. Ndavuge nese Nyarudindire kubera iki ahise wenda aririmba agafashwa akajya gukora ku mukobwa kandi azi ko ari imanzi. Uri mwiza nyine. Iyo ndirimbo ni iyanjye ntabwo ari iy'abandi. Ntibazavuga ngo ndacyari imanzi. Subizi kuri imanzi se? Ndacyari imanzi. Ukundeba ibiki wowe uri guseka ibiki? Ndacyari imanzi. Nguri imanzi koko Nyarudindi? Ndacyari imanzi myaka 44 rwose nimwe mwansangamukishije. Yarangije ubumanzi urabutakaza. Oya ndacyari imanzi n'Imana yabihamye. Akareka. N'uya nasanze yatabibona ko ndi imanzi. Do. Iki se? Do ko wafashe se? Ibiki se? Inkweto se? Ni inkweto nanjye ni ahantu nagiye kuririmba mu Bugesera bangurira agakweto. Izo nkweto barazikugurira. Ariko se Nyarudindi ukiri imanzi? Oya ndacyari imanzi. Nyine ndibariza ukiri imanzi wabyiyumvagamo ute? Oya ndacyari imanzi. Wabyiyumvagamo ute nyine ukiri imanzi? Oya ndacyari imanzi. Ese imanzi asata? Imanzi ni umuntu wakoze. Ikibi wirinda kwitwarwa n'amarari nyine ntaryo ugira. Aba wagiye oya. Oya tubwizanye ukuri. Nyarudindi ntarari ugira. Oya. Oya tubwizanye. Kugira irari ni icyaha. Nyine ariko urarigira. Oya. Kandi ubushize harambwiye ngo utarigize waba wapfuye. Ndabizi se. Urisubiye se? Ntabwo mbizi. Njyewe warambwiye uti genda ndamutse ntafite irari bananjuguye. Uyu nababwira. None se bagusengeraga kwa ntuze bagukora aho hasi bagusengera kuki? Nabazimu be bamuteye nawe. Yavuze yuko ngo ari abazimu ngo utajya ngo katajya kabyuka. Yagiraga ngo yibone amavi yuze. Awe. Harya kwa Fisto se we kutagiye ngo bagukubita ikiganza gishyushye. Fisto we. Fisto no korera hano ruguru wajyaga ujya. Hano bagutumiraga kwa Liliane. Hariya se? Yawe. Ariko urawa murararume we yaragusengera ati Nyarudindiri ni Saviye. Yirukanye umuzimu rero ngo uko utajyaga ngo reka ngo imyaka 40 yari ishize rwose nta kintu na kimwe ujya wibwira. Oya ndi muzima. Ndi muzima ndacyari imanzi ya Yesu. Ese imanzi sita? Simbizi. Nyarudindi wari isiramuje. Ubushize twavuganye ko oya wimbaza ibyo ngibyo dore turi mu mwuka. Yego. Twibereye mu mwuka. Kwambwe ko insengero bazifunze ubwo urumva. Ngo nyine nimba barazifunze ntabwo byagukura mu mwuka urimo. Kandi bambwiye ko abahanzi benshi barimo banywa inzoga. Bari kuzinywa ariko njye sinzakurikiza nk'ibyo barimo. Ku buraya bw'igitsina ntago bakigeraho. Ku gitsina cyo ntibagikoraho. Ibyo ntabwo ariko urabizi ko bibaho. Ibyo ni ibyabo, ngenda reba ibyanjye. Nuko bafunze bamaze gufunga insengero nta bapasiteri wumvise ngo bafatiye ku bagore babo bari gusambana. Bari basambana se bari bakora icyo ahubwo. Imana ize kubashyira hanze ahagaragara n'uwiyoberanyaga wese agiye kujya hanze. Agiye kujya hanze noneho. Bivuga ngo Imana yaratwikuruye. Ngo nyine ize kubashyira hanze abiyoberanyaga mu rusengero, ugambanira mugenzi wawe. Njyewe se niba nsakaga kungambana mu biterane, none ikansanga ikambwa ati mwana wanjye sinsaka kugirana inshuti n'umuhanzi wo mu ADEPR, kuko bagiye kuzatsa kuri wa muhanzi witwa ngo ni inshuti yawe, baba baragwananduye. Ubusohotse idini rya ADEPR ujya mu rindi torero ntago bararifunga. Ibya ADEPR bya kera 2006 nyine umaze gusohoka uhereye igihe wasohokeye muri ADEPR. Ifonda amakorari yo muri ADEPR narayafunze nyayobora. Yego ko nyine warambiwe gute kugira ngo usohoke muri ADEPR? Imana ari ifite undi muhamagaro yansizemo. Umunsi muri ADEPR wabyina wiceka se kuriya nibagutuntumure mu rusengero. Kandi baragutumiraga muri ADEPR. Asa n'imiririmbo yanjye nanayihuriye n'ibyo bo muri ADEPR. Kubera iki? Bagutuntumura mu rusengero. Ndabizi nibagiye bamamaga nkaho ati mwanyibesheho. Ntabwo ndi wa ADEPR bujya. Mwanyibesheho ariko niho wakirijwe. Umva namenye ubwo ndi mu ADEPR. Nuko rero niyo mpamvu ubona agakiza ka mbere ka ADEPR ya kera njyewe niko nyiri nako. Niko ukidundagura cyane. Kuririmba sindaririmba ahubwo naricara mu nzu yanjye ngo njye umuceri nkumbita ifiriti n'inyama byose, inkoko, inka n'intama byose n'ihene byose, wancura nkakubwira ati uragiye wewe iginyama ushaka. Uwo muntu se wamubwira iki? Umuntu wamubwira iki? Icyo namubwira nakomeza asenge ahagare ku isezerano nawe azambara ikanzu. Ikanzu. Ariko wabasha kumutwikura. Turirimbe ya ndirimbo birabaye birabaye we birabaye amagambo asizivuga we birabaye. Bivuga ngo uramutse uhuriye nawe mu ijoro. Oya. Itara ryanze kumurika. Ibyo by'ijoro se ni ibiki? Wakora iki? Ay ibyo by'ijoro sinzi ibyo urimo. Oya ndi kuvuga usanze yatsitariye mu nzira ari nijoro. Ay ibyo naho nibikanabe. Nyine tubare biramutse bibaye. Nakubwiye ko ubu turi mu mwuka. None twinjize mu mubiri. Muri Zaburi. None. Zaburi ya 90 ivuga ngo iki? Mbaza mubaze. Bibiliya utayitonde yakuroha. None se kuri muvuga ngo tumuka nakubaza n'indyarya. Ni inyanza. Ujye yogamo se. Uyozemo nabi warohama. Reka. Hari ahantu wigeze urohama na hamwe? Hari ahantu wigeze wogura rohama? Njyewe se? Muri Bibiliya se? Ahariho hose. Simbizi. Mbona ibiguruka nuko nuko nyine. Nyaridende nk'igihe bigeze bagusohokana bakakujyana nk'ahantu muri hoteli n'iryari? Nta muntu uransohokana. Akada ko biri kose nashakaga kukubwira ese Nyarudende ikintu nyakuri buriya uba wumva wakorera nk'umuntu ukunda n'igiki? Nkunda? Nkunda ni nk'uwuhe se? Nyine ari nk'umuntu ukunda nicyo wamukorera. Umuntu nkunda? Yego. Zamana yanjye kereka mfite icyo namuha adafite. Nyine ari nk'umuntu ukunda ikintu wamukorera. Wamufasha nimba ari umuntu nyine ari nk'umuntu ukunda ni urugero. Niba umuntu umwita chéri. Se ugiye kuvuga ibya chéri. Oya ibyo byo tubyegezayo. Umuzungu rero Covid iramujyanye kabisa. Oya ibyo tubyegezayo rwose. Nta muntu nkunda bya sena shushu umukobwa wese mu Rwanda nawe nyeneye. Yego noneho Renata tumaze kwinjira mu mwanya wenda w'uwo musore ushaje ariko ngo ushaka umugeni. Abuhe? Uwo nguwo nyine. Uyu? Ni ibiki bibiri wamubonye? Yagize isoni. Ikintu njye nabonye yarasubiye inyuma. Ntago bikiri nka kwa kundi. Mbere wamukoraga agahita aguruka. Mbere nyine yasubiye inyuma. Yarananutse se? Oya, yazanye n'inda. Ikintu wabonye yasubiye inyuma. Ikintu nabonye yasubiyeho inyuma mbere nyine yarakundwaga kubera icyo utagikundwa nicyo cyazanye. Igikundiro cyaragiye. Ikindi nuko yakinnye filimi ari pasiteri ari umukire none ariko abana baramunaniye. Nakareka wapi? Njyewe ndi kugenda nkundwa ndushaho gukundwa rwose. Ariko wari ikimenya bose mbere mu buryo bukomeye. Ariko Nyarudindi akantu kamwe icyo mwashatse kuvuga ni ku ma YouTube buriya. Nabimenye benshi bajya babimbaza nk'uko ati njyewe nimba Imana arashaka kujya ngo meeting narayitinze kandi nibiranaba neza ni nabwo ngiye gutangira. Nta mpamvu kugira ngo abanyamakuru twatangiranye bakomeze banywese ibiganiro nacyo bari bume baca amafaranga ubyanga akabyanga. N'abapolisi n'abasirikare niko bambwiye ngo igihe ugezemo nicyo kubatse amafaranga. Ati twarakumenye noneho byashaka kugira ngo tukumenye uhitinge none warahitinze. Nta mpamvu kugira ngo umunyamakuru akomeze mu kiganiro nta kintu ari buguhe uri bujye. Niyo mpamvu. Icya kabiri wamubonyeho ni igiki rero ndacyakubaza? Icya kabiri yego. Arasa neza cyane. Arasa neza ntago ari nka mbere ni arazi koga none asigaye yoga. N'intoki ziranyerera. Intoki zirasa neza, yambaye inkweto nziza. Mu mutwe nabonye nta myanda myinshi irimo usibye ko natoyemo matera. Ikindi none se uryama ku Kinyarudindi? Reka mbabwire njyewe ubirekere utabikupa. Ntabwo aho ni ukuri we. Ntabwo mbikupa. Njye mvuga nk'abazungu. Ni ikimatora gishaje. Natoraga mu myanda nyitwara imyanda. Ariko bavugaga ko banyiba imyenda. Ahantu wahageze. Banyiba imyenda. Icyo kimoto cyo gihari yaba ari matora nzima baba barajyanye nayo. Nicyo njyamaho kipfuraguritse nuko nkabyuka n'ibimatora n'ibikuvurure natoraga mu kinani mbese nuko ukundeba mu mutwe se. Oya ndi kukureba ibihe byasumbanye. Ibiki se byasumbanye? Ese wamutunganye. Nuko nguko bimeze rero njye mvugira. Ikindi cyo mba mu gasamburete kangana n'urugi rwa toilette ndareka kubivuga se. Nanjye munsabire inkunga. Ushaka inkunga? None ndayishaka. Gutanga nimero bagwa. Nsabire inkunga nkuko wabikoreye uriya we bamuteye inkunga. Ariko abadisipara bari nyine we tanga nimero. Ndanakabanza turagukunda ukuntu byina murankunda se mu mari. Muracyabona nyine Nyarudindiri. Afande byagiye he? Afande ariko afande utaje wambaye ikote nge nzajya nkwita afande. Ntabwo naje njyambaye. Nzajya nkwita afande ariko mbona ufite ikoti. N'ubundi ni ririho n'amapeti. Ubwo rero sinakwita afande kandi nduzi wambaye umupira wa MTN uri kwamamariza bitarigeze imyishyura. Ariko bigiye kuza da. Nge nambara mpinduranya amanyenyeri gusa. Yego. Nani mnima amafaranga gusa. Okay, twari muri gahunda yo kuvuga ngo uri kujya inama bwira abapasiteri basigaranye insengero zifunguye. Icyo navuga nyine ko bagomba gusenga bakanahindura imikorere. Niba bakoraga nabi, niba banakoraga neza bashyiremo agatege bakomeze. Ngo akora nabi agomba ukora nabi yisuzume nyine yakore ibishimwa n'Imana. Bo noneho tanga nimero kugira ngo duse n'abasubika igice cya mbere cy'ibiganiro tugiranye namwe. Tanga nimero. Hari umuntu ushobora gushaka kukwambika ka gatimba ariko ubwo nyine apana wa wundi nyine uri ntunze biraterwa. Okay, nta kibazo. Nimero yanjye. Tanga nimero wa kintu wa mbere akujyana. Ariko yawe Nyarudindira arayigira mbere y'uko uyitanga. Tanga nomero wa kintu uguhamagara wa mbere ari ukujyana. Tanga nomero. Wamubonye. Nyarudindiri. Tanga nomero. Nyamara Nyarudindiri uzi gutereta. Uhita wirukanka. Nakuvuga ngo oya leta sindakura. Nuko rero uzaguma muri nuko. Tanga nomero wa kintu. Tanga nomero. Okay, nimero bamamagaraho. Ni 0724 367 678. Ikabiri no kuri iyo ngiyo nibo bampamagara. Iyo kuri WhatsApp ni 0784 736 042. Murakoze. Ngiro zisubiremo. Bo Nyarudindiri rero niki wasoza ubwira abagukunzi bawe bakwibagiwe batakigwa ku none? Jewe icyo nasoza, abadisipa nibongere banyibuke. Ese ufite inzara Nyarudindiri? Yo mu magufwa. Yo mu magufwa. Ufite yo mu magufwa? Yo mu magufwa ya yindi wumva ngo ni yo mu magufwa. Njye mvugisha ukuri. Ntabwo ndi umutekamitwe, ntabwo ndi umutekamitwe, ni ukuri njye mvugisha ukuri nk'abazungu. Niyo mpamvu Imana iz'amafensi umuzungu naga kuryajya. Nimba kwanze arabikubwira akakwanze, nimba gukunda arabikubwira akagukunda, kakubwa n'igitumye gukunda n'ikimpamvu cyangwa kwanze. Njye mvugisha ukuri, ntabwo ndi umutekamitwe, ni ukuri. Bivuga ngo ntabwo uri umutekamitwe. Sindajya umukindi kugura ikiro nuko inusu, ariko mbonye umuntu ujya ngurira umufuka w'umuceri nawe utereka hese kari akantu kangana kuri akangana nk'urugi, nuko gatereka ku buriri. Reka tunashimire umuntu waguhaye ako kazi ubamo cyane. Imana imuhe umugisha cyane rwose. Imana imuhe umugisha kandi agomeza nago ajya nakugaburira mu bundi buryo cyane rwose. N'abashaka ko mbabyinira ku mashusho, n'abashaka ko babyinira mu bukwe, ubu ni amafaranga none ntabwo gupfa kwiruka. Icya mbere oya ngomba kubaca amafaranga kuko nigeze no kugira ngo ujye kubyina ahantu nangahe mu bukwe ho atamaye 50,000 kandi ari hano hafi mu mujyi wa Kigali sinajyayo. Kuko ntabwo muri iki gihe ntabwo bikiri kuryagaguza ahantu mu bukwe, usiduka bakurangije. Ubwo kubyinira umuhanzi ku mashusho ye wa wundi utangiye kuzamuka atari bwo bwa mbere ni 10,000, nabo babandi bahitinze atamaye 30,000 sinamubyinira ku ndirimbo ye. Ntabwo wamubyinira. Naho umunyamakuru ushaka kugira ngo muzamure, si umunyamakuru ufite cano, kuko ngenda mbazamura n'abafite amacano, agomba kumpa 10,000 nka mu kiganiro nkamuzamurira cano. Ariko babandi bo hejuru atamaye 20,000 25 sinatumye. Ntabwo ushaka kubyemera. Ni uko nguko ni igihe cyanjye cyageze. Yego. Noneho Renata ni iki kintu kujya ukora buriya nawe wumva ukeneye wenda kuba wabwira nk'abantu? Nyarudindi aravuze ngo nuko wowe ni icyo usoza ubwira abantu twaganiriye? Okay, nta kibazo. Ndashimira buri muntu wese uri ahantu hagiye hatandukanye, uri bunkurikire, uri bukurikire iki kiganiro, aho ari hose Imana imuhe umugisha kandi ikomeze kubarinda amajya n'amaza, dore ibihe biragoye. Yego. Imana ibiteho kandi nyine bagere uko babigenza to. Murakoze. Kandi namwe ndabashimiye ko mwemeye kudutumira kuri Cross TV, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Ibiganiro byacu nakagaruka, kanda subscribe, share ndetse na comment, tubashe kubana mu biganiro byacu ndetse bitandukanye mu bihe byose. Bye, ciao.